amahoro ya Kristo abane nawe mwene data. Uyu munsi kuri iyi tariki tuvuge ku ijambo riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya cumi umurongo wa mbere kugera kuri gatatu. Bibiliya iravuze ngo bene data, iby'umutima wanjye wifuza n'ibyo nsabira Abayisirayeli bene wacu ku Mana ni ukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo bituma basuzuguza gukiranuka kw'Imana. Ndagira ngo iri jambo uryumve neza, uryumve hanyuma urishyire ku buzima bwawe. Bibiliya iravuze mwene data Pawulo, inshuti y'umusaraba, intumwa mu cyimbo cya Kristo, hari urwego yagezeho avuga ijambo nk'iryo Mose yavuze. Mose uribuka igihe Mose yaratwaye Abayisirayeli, hari igihe bahemutse Imana ishaka kubica. Imana ishatse kubica, Mose avuga ijambo ry'impuhwe, aravuga ngo nakwemera no gutanga ubugingo bwanjye ariko kubababarira. Aravuga ngo nibura mpanagura mu gitabo cy'ubugingo, mpanagura mu gitabo cyawe ariko ubu bwoko bureke. Ayiwe Mana. Pawulo nawe mu bice bya cyenda by'Abaroma hari aho yageze aravuga ngo nanakwifuza kurimbuka ariko bene wacu bagakira, nanakwifuza gupfa rubi, guhanagurwa, gukurwaho n'ubugingo ariko bene wacu bagakira. Pawulo nawe yararivuze iryo jambo, bishatse kuvuga ko aba bagabo baba bageze ku rwego bo biyanga ku bwa bene wabo, biyanga ku bw'ubutumwa bwiza. Iyo rero tuvuga ijambo ry'Imana, hari igihe abantu bagira ngo hari abo twanga cyangwa se bakagira ngo turi kurwanya imikorere y'abasanzwe bafite ukuntu bakora. Oya, ni urukundo rwinshi ruduhata kubivuga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ubutumwa bwiza ntibudukoze isoni, ngo kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda cyangwa ukagera ndetse ukagera no ku Mugereki. Mwene data rero, umva ijambo Pawulo hano avuze asabira bene wabo. Aravuze ngo iby'umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana kugira ngo bakizwe. Urumva ko ababo bari bazi ko bakijijwe ariko we arimo arabasabira ngo bakizwe. Biba bitangaje iyo uzi ko ukijijwe ariko umuntu akagusengera gusabira gukizwa. Abayisirayeli bari abagabo bazi ko bakijijwe, bari abagore bazi ko bakijijwe, babitse amategeko, babitse imihango, abantu bakora ibintu byose, niba ari buri sabato, niba ari buri gihe runaka, bari bafite iminsi mikuru mu mwaka, iminsi bateganyirije ku Imana bahawe mu mategeko, iminsi y'umuganura, iminsi y'ingando, iminsi ya Pasika, ibintu byinshi, imihango, ibikorwa bitandukanye. Ariko Pawulo aravuga ngo ikintu mbasabira, nubwo ibyo byose babikora kandi bakabikora neza, nubwo bazi kubaha isabato kandi bakayubaha neza, ariko ikintu mbasabira ni kimwe, ni ukugira ngo bakizwe. Kuko nubwo bibwira ko bakijijwe bakabikora imitima yabo bashuka ko bakijijwe, ariko nge ndabizi, narahumutse ndabizi ko badakijijwe, mbingingira rero ngira ngo bakizwe. Ati kubera iki? Ndabizi yuko muri bo bafite ishyaka ryo gukiranuka, bafite ishyaka ryo gukorera Uwiteka, ariko iryo shyaka ntiriva mu bwenge. Aravuga ngo ubwo bari bataramenya gukiranuka kw'Imana uko ariko. Ubundi kugira ishyaka ryo gukorera Imana ntabwo ari byo biguhesha gukora neza. Ushobora kugira ishyaka ariko ritava mu bwenge, ugakora ibintu byinshi ariko ukabikora nabi. Aravuga ngo bafite ishyaka ariko ntiriva mu bwenge. Ishyaka ritava mu bwenge ni iri.
ishyaka ritava mu bwenge ni irihe ni ugukora ni ukugira ishyaka ryo gukora byinshi bya yo gukora ibyiza mu idini ryawe ariko utabanje kukontorora ngo urebe niba mu by'ukuri ibyo uri gukora iryo shyaka ufite hari aho bibiliya iguhamya ikintu cyose dukora Kristo nawe yarakoraga akavuga ngo data arakora nanjye ndakora ariko akavuga ngo ibyo nkora data arampamya ibintu ukora kugira ngo wemere ko hari ishyaka riturutse ku Mana ni uko ijambo ry'Imana rigomba kuba riguhamya wagera mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 8:15 naho ukemera ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana kandi yuko turi abaraganwa na Kristo ibyo ukora ugomba kuvuga uti ibintu ndimo ndakora ijambo ry'Imana rirampamya iyo nsomye aha nkasoma aha atari ugusoma umurongo umwe uhura no kwifuza kwawe n'irari ryawe ngo uwenterprete mu bwenge bwawe ahubwo ukavuga uti ibintu ndimo ndakora nitiriye Imana ni nkorera Imana bibiliya irampamya ijambo rirampamya umwuka hamanya umwuka w'Imana ubwe hamanya n'umwuka wanjye yuko ibyo ndi gukora atari ishyaka ritava mu bwenge n'iry'Imana so rero Pawulo aravuga ngo bene data bene wacu ubwo bari bataramenya gukiranuka kw'Imana ubwo bari batarahishurirwa umurimo wa Kristo wo ku musaraba bagerageje kwihangira ugukiranuka kwabo aha uko bahanze n'ukuhe n'amategeko bafashe n'imihango Imana yategetse Mose byose barabyubaka babigira igikuta kizatuma na Kristo batamwakira mu mitima yabo okay icyo rero nicyo kimbabaza kuko bibwira ko bakiranuka bakibwira ko bafite ishyaka ry'Imana ariko nge ndabizi ko iryo shyaka ritava mu bwenge arabango uko gusuzuguza gukiranuka kw'Imana bagutewe nuko ibyo bihangiye ari byo bubatse uziko abantu bagira gutya agashyiraho ihame bavuga uti wumva kwambara ibi nibi ni icyaha ahantu bibiliya bivuga ariko iryo hame akaryigisha ti umuntu wambaye gutya zaba ari umupagani ibyo akaryigisha ntiyibuke kwigisha ko amoko ari icyaha n'inshuro eshanu yigishije gakane akaba yavuzemo kwambara amoko yibagiwe no kuyavuga na rimwe akaba ashobora kugira abakristo bagira urwango mu mitima yabo atajya bigisha gukundana ahubwo abigisha kwambara icyo bita guhanga ni mu by'ukuri ni akadisipline keza ariko kuko ariko abona kazamufasha gutwara abantu butama n'urugero naka discipline keza ariko kuko ariko abona kazamushoboza abantu akaba ariko ahimbaraga kuruta gukiranuka kw'Imana kuruta kwigisha abantu umudendezo muri Kristo Yesu ahubwo akabigisha kuba imbata z'utuntu tw'amategeko n'amadisipline runaka ibyo bigatuma atamenya adahishurirwa gukiranuka kw'Imana iyo rero ukora ikintu icyo ari cyo cyose ukitiriye Imana uyobora abantu uberekeza mu nzira y'Imana ubitirira kuberekeza mu nzira z'Imana ariko ukabutabahishurira Kristo ngo bamumenye bamenye urukundo dukunda bamenye ubwiza afite bamenye urwego rw'urukundo yadukunze ruruta uko rumenywa bahishurirwe uburebure n'umurambararo bw'urwo rukundo bahishurirwe imbaraga z'urwo rukundo bamukunde bamwishimire bamukorere bamenye umudendezo tubonera muri we iyo ibyo utabyigisha abantu ukabigisha utundi tuntu tukuzanira inyungu cyangwa se tugufasha kubarundira hamwe cyangwa tukureherezaho n'abandi icyo nicyo bita guhanga gukiranuka kwawe ariko kutari ukw'Imana tugomba kugira kwizera kumwe tukagira umubatizo umwe tukagira imibereho imwe muri Kristo Yesu rero Pawulo aravuga ngo bagerageje guhanga aravuga ngo kuko amategeko hepfo yaramanitse aravuga ngo kuko amategeko ngo ni Kristo ni we usohoza amategeko Kristo ni we usohoza ibyo byose ngo kandi ngo niwe wahesheje abantu bose gukiranuka bishatse ko nta kindi kintu gihesha gukiranuka kiri hirya ya Kristo Kristo niwe uhesha uwizera gukiranuka niwe wakagombye ahesha abavuga ko ari abakristo bose mu isi niwe wakabaye abahesha gukiranuka
niwe mudendezo wabo, niwe byiringiro byabo, niwe kuri kwabo, niwe buzima bwabo. Uko niko gukiranuka kw'Imana. Niye mirimo ushaka gukora wibwira ko ari mirimo uri gukorera Imana, ni mirimo Kristo akorera muri wowe. Ntabwo ari mirimo bagutegeka gukora rimwe na rimwe ukanayikora ubwo nonwa. Ngo ariko reka nihangane ngo mbikore ngo bizampesha ikamba ngo bizampesha ingororano. Nibyo ariko ukwiriye kumenya ngo ibikorewe muri Kristo Yesu. Nibyo niyo mirimo, niyo mirimo yo kwizera ijambo ry'Imana rivuga. Ibintu bikorewe muri Kristo Yesu. Umwuka wa Kristo ubwe ahamanya nawe ute mu gukorera Imana. Umwuka wa Kristo agutumahe, akubwira iki, aguhana iki, akwigisha iki. Uwo ni wo murimo w'Imana. Barambaje bati dukore dute ngo dukore imirimo y'Imana. Aravuga ngo umurimo w'Imana nguyu biroroshye. Nuko mwizera uwo yatumye. Yarabizi ko kwizera uwo yatumye. Imana yari ibizi, Kristo yari abizi ko niba mwizera, imirimo yose yifuza ku itorero ribamo izaza nka package ifungiye muri uko kwizera. Ijambo ryatubwira ngo murabo yaremye, turabo yaremye, turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Package y'imirimo myiza tugomba gukora izatugororera, nk'uko dukunze kubivuga ngo ingororano abantu kubera kubaho igihe kinini abantu bameze nk'abakorera ubusa, bakunda ikintu cyose. Igikomere cy'ubukene gituma umuntu yumva ibintu byose yabikora ngo bazamuhembe, ariko nacyo ni igikomere cy'ubukene. Hari umuntu ukora yumva adakeneye ko bazanabimuhembera, kuko nyine nta karanse y'ubukene afite. Iyo umuntu avukiye mu mafaranga, avukiye mu buzima bwiza, avukiye mu buzima buryoshye, avutse nta kintu akeneye, ibintu byose bigendanye n'ubuzima abifite, donc bigendanye n'uyu mubiri w'inyuma abifite, agasigarana gusa ikibazo wenda kigendanye n'ubuzima bwe, kumwe umuntu arwara akumva we akeneye umuntu umugira, umuha ubuzima bwiza butarimo indwara, bumurinda rwa birwara bikomeye. Umuntu ukunze kubaho muri ubwo buzima ku bigendanye no gutanga, ntabwo atanga ngo bazamwiture, ntabwo atanga ngo bazamuhe, kuko ubuzima bwe ibyo atanga ntabwo abibona nk'ibintu ari gutanga bizamuhesha ingororano, kuko ntacyo abuze. Ariko iyo umuntu yakuriye mu bukene bukomeye inshuro nyinshi, kugira ngo atange, hari igihe umwigisha uti tanga nyabuna bazaguhemba. Natwe rero hari igihe twigishijwe ijambo ry'Imana mu buryo bwa gikene, tukigishwa ijambo ry'Imana dushaka kugaragaza ko ibintu byose tugiye gukora ni ukugira ngo tuzabihererwe ikamba, ni ukugira ngo tuzabihemberwe. Ariko umukristo wakiriye Kristo neza anamenye ko nta ngororano ihari ntabwo yamuvaho, anamenye ko nta byiza Kristo azamuha ntiyamuvaho, kuko iyo amurimo yumva amahoro muri we arayazi, kandi nta kiguzi wayagura. So rero icyo nshaka kuvuga hano ni uko umurimo w'Imana cyangwa se ibyo tugomba gukorera Imana, imirimo tugomba gukorera Imana ni package iza muri Kristo iyo umwizeye, byose uhita ubyiyumvamo. Ntibabigutegeka, ntibabiguhatira, ntibabiguhagarikira, ntibabikuburiza kujya ku igaburo, ntibabikuburiza kuririmba. Ni package muri wowe ntubwirizwa, haba harimo no kwibwiriza. Hari ibintu udakoze bitakunda. Pawulo yaravuze ngo ndanavuze ubutumwa nabona ishyano. Hari ibintu ushobora Yeremiya yigeze avuga ngo iyo ncecetse ngo umuriro unyaka mu magufwa, hari ibintu batakwingingira. Hari umuntu ushobora kubona amafaranga yayamara nta muntu bayasangiye, umutima we ugahora umubwira uti kuki wayamaze nta muntu uhaye, kuki ibi byo kurya wabimaze nta muntu uhaye. Donc muri we urubuto rwo gutanga rumwaka mu magufwa, ku buryo iyo abonye ikintu abashugumbwa kubona umuntu ari buhe. Uwo ni umurimo wa Kristo muri wowe, nta muntu ubikwibutse. Naho iyo wabanje gutegereza ngo nibabanze ngo bashyireho ngo akantu, hari n'uvuga ngo rwose ngo ahantu nsengera ngo nta gaseke k'umukene bashyiraho ngo afike ngo birambangamira. Birakubangamira se nta bakene ubona? Ntabo muturanye. Kuki utegereje ko bagishyiraho? Nta bakene muturanye. Ubundi ufite amafaranga yawe wabuze umukene uyaha? Nuhora ubahitaho ku muhanda. Nimusengana n'ubu mubona inkweto yahengamye. Kuki utegereje agaseke?
ibyo ni ukwihangira gukiranuka, ntabwo gufasha Kristo yateganyije ko umutima wacu wo gufasha uzakorana n'ibiseke. Umutima wo gufasha ntutegereza ibiseke, umutima wo gufasha urafasha. Yesu abagirire neza. Bibiliya iravuze ngo ubwo bari bataramenya gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira ukwabo, twe kuhanga ukwacu, ahubwo reka duterure package yo muri Kristo ibe muri twe. Niba Kristo ari muri twe, mwumvire gusa, umvire umwuka umurimo, umwuka we muri wowe, akwigishe, akwereke inzira. Biratubwira ngo nzabereka inzira, nzabigisha. Imana rero izakwigisha mwene data, Imana izagusobanurira ibyo utazi. Ariko humura, humura, we kugira ibindi wihangira, we kugira ibindi witekerereza, ntugasobanura ijambo mu buryo bwawe, ahubwo jya uvuga ngo Kristo ari muri njye, Kristo ari muri njye ampindukiye byose. Package y'ibyo yifuza ko nkorera muri we mu buzima bwe azajya abimishurira. Aho ngaho niyo ubaye umukristo, ubu umukristo mwiza, niyo uyoboye ubu umuyoborwa mwiza, niyo uyoboye ubu umuyobozi mwiza, kuko ubuzi ko hejuru yawe hari irindi tegeko ry'umwuka nawe rikuyobora, rikaguha umurongo uyobora amabandi. Imana ikugire neza kandi iguha umunsi mwiza. Amen.